Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku ihorerwa rya Nyirimigabo. Rwabugiri yababajwe cyane na Nyirimigabo igihe aguye mu kanywiriri, bituma agira umwikomo ku bantu batabaranye nawe kuko yabonaga ko bamuhanye bakamusigira ababisha aho kumurasanaho. Yifuje kumenya iyo nama y'akagambane uwo yaba yaraturutseho, akomeza gushakisha mu bantu agira ngo wenda hagira uwabimumenyesha. Muri icyo gihe abatoni ba Rwabugiri ntibarebanaga neza. Hari hatonye mu Rwuwashumbusho na Bisangwa bya Rugombituri na Nkundakozera ya Butare na Ntizimira ya Musuhuke. Abo uko ari bane barumvikanaga, ariko Nzigiye nawe wari umutoni yari abafitiye ishyari, ngo niko yameraga igihe cyose we na Mugugu ntibifuzaga ko Rwabugiri yagira undi akunda. Nzigiye yagiraga amayeri yo kurega mu biganiro kandi bigafata. Yari azi no gushyeshya bigatuma Rwabugiri amukunda. Kandi yari afite umugore mwiza Nyirakayogera Kantama ya Kabuto mushiki wa Rushema na Kanyungu, amwegurira Rwabugiri ariko mu buryo bwa gisambane. Ibyo nabyo bikamutonesha kuri Rwabugiri cyane. Yari yaragabanye inka nyinshi zitwa urugaga, agabana ingabo zitwa abahigi n'abahirika ba Migongo mu Gisaka. Ntawe rero yaregaga ngo abikire. Yashatse uko yaba yikijije bamwe muri abo batware b'ibyegera, ahimba ko ari bo boheje ingabo zari kumwe na Nyirimigabo mu kanywiriri ngo zimuhane bamwice, basigare ku butoni bwe kuko ari we wari uwa mbere ku butoni. Ariko mu gihe bakiri aho Rwabugiri atonesha bene Ntizimira cyane ndetse arabashyingira. Karungu amushyingira umukobwa we witwa Karunganwa, murumuna wa Gashegu amushyingira umukobwa wa Gacinya ka Rwabika witwa Mutegaraba. Ubwo ariko uwo mukobwa Gacinya yari yaramuhaye Nzigiye amusabiye umuhungu we Rwatangabo. Noneho arushaho kwanga Ntizimira kubera ishyari. Ariko Ntizimira n'abahungu be bararenganaga. Rwabugiri niwe washatse ko Gashegu arongora Mutegaraba, kandi nawe ahari ntiyari azi ko Nzigiye yamuhawe. Nyuma y'iminsi mike bene Ntizimira bombi bamaze gushyingirwa, Nzigiye aba yarangije gutunganya ikirego neza. Muri icyo gihe Ntizimira ntiyari ibwami, yari iwe i Kinunu. Ingangurarugo nkeya zimenya ko yaje, ziza kumuramutsa no kumubaza amakuru y'ibwami kubera ko bari bamaze iminsi mu itabaro. Ubwo bari baratabaye mu Minove kwa Nyamunonoka, ubu ni muri Zayire. Abaha inzoga baraganira ndetse bararara. Abo ni Nyiringango, Rugango, Gahima na Kanyamibwa, bose bari bene Nyagahinga. Bakaba kumwe na Ngamije ya Rudakemwa na Rwayitare rwa Rutishereka na Kabahigi ka Shumbusho na Nyirindekwe wo mu Barasa mwene wabo wa Kabaka ari kumwe n'Abarasa ariko bake, na Murebwabugabo wa Ndungutse na bene Rutaburingoga nawe ubwe. Abo bose niko bari bagendereye Ntizimira, barariwe i Kinunu. Mu gitondo baragenda basanga izindi ngabo aho bazisize. Ibyo Nzigiye arabimenya. Umunsi wo kurega abanzi be ugeze, abwira Rwabugiri ku mugaragaro atamwihereranye ati: namenye abagambaniye Nyiringabo. Aba mbere ni Ntizimira na Nkundakozera na Kinigamazi. Uko ari batatu nibo boheje ingabo ngo zihunge kuri Nyirimigabo kugira ngo Abanyabungo bamubone urwaho, kandi ababafashije muri ibyo ni bene Nyagahinga, Nyiringango na Kanyamibwa na Gahima na Rugango. Abandi ni Ngamije ya Rudakemwa na Murebwabugabo wa Ndungutse na Rwayitare rwa Rutishereka na Kabahigi na Nyirindekwe w'Umurasa na Rutaburingoga n'abana be bombi. Ati ngabo abaciye ibintu, kandi wibuke ko imitwe yombi y'ingabo za Ntizimira, Imbanzamihigo n'Imbanzagukeba batabaye hamwe n'ingabo Nyirimigabo arimo, kandi n'imitwe y'ingabo za Nkundakozera arizo Inzirabwoba n'Abarekezi yari muri icyo gice. Yungamo ati ingabo za Nyagahinga Abashorangabo uzi ko zitegekwa na Nyiringango umuhungu we. Iyo mitwe ukwiri yari yagabiwe gutera mu Kankwiriri baturutse epfo aho Nyirimigabo yaguye. Turumva ko izo ngabo zitari nkeya iyo bene zo batababuza kurasana. Rwabugiri abyemera vuba. Ubwo Gashegu ka Ntizimira niwe wari uhari, abura icyo abivugaho, ahubwo atangira kugira ubwoba. Ntizimira amaze kubimenya acikira i Burundi n'abana be. Ageze ku nkiko baramutangira, aranakomereka, ariko abana be bamurasanaho cyane uwitwa Rwidegembya. Amaze kugera i Burundi arapfa yishwe n'urwo ruguma yakomeretse icyo gihe. Yageranyeyo n'abahungu be batatu gusa, Ruterana y'Isonga na Karugu na Rwidegembya. Ndungutse w'umwiru mukuru yiyahuriye i Mabungo mu Bufumbira. Nkundakozera wari umutware w'Inzirabwoba yicirwa i Rwamagana. Gashegu ka Ntizimira wari washyingiwe Mutegaraba bamwiciye Nyagasozi kwa Kabaka. Uwo mukobwa wa Gacinya wari washyingiwe na Rwabugiri niwe impamvu y'ibyo yaturutseho, kuko yagombaga kurongorwa na mwene Nzigiye wari wamusabiwe na se akamuhabwa, ariko bigahinduka kubera Rwabugiri, hanyuma bigaharirwa Ntizimira n'abana be. Ntizimira n'abana be n'inshuti ze bazize akarengane. Ikindi Rwabugiri yafuditseho ni uko n'abakobwa be bombi yabasize urubwa akabahindura abateramwaku, kuko ababarongoye batagize amahoro n'umuryango wabo n'inshuti zabo. Nzigiye yabicishije mu mwanya muto kubera amayeri ye, kandi bose bari abatoni ba Rwabugiri cyane. Ubwo ngo yahoreraga Nyirimigabo. Nyamara ntabwo Nzigiye yakundaga Nyirimigabo na buke kubera izi mpamvu. Ntabwo Nzigiye yuzuraga n'umuntu Rwabugiri akunze kubera ishyari. Ntabwo Nzigiye yuzuraga n'abanana kuko bamunyaze. Kare kose yahoze ahatswe na Rwigenza kandi yari umunana, bukeye aramunyaga bapfuye ko yamuteranyaga n'abagaragu be ndetse n'umugore we. Amugenzuye asanga atari mwiza muri kamere ye. Amaze kumunyaga yihakirwa na Gacinya ka Rwabika w'igikomangoma. Uwo we amutonaho kuko yari azi kumushyeshya, akaba umuntu ukiranuka mu magambo, bituma Gacinya amutoranya mu bagaragu be, akaba ari we atuma kuri Rwabugiri. Bukeye Nzigiye asaba Rwabugiri kumwaka Gacinya ngo abe ari we umwihakira, koko Rwabugiri aramumusaba. Gacinya yanga kwiteranya na Rwabugiri ku busa, aramumuha. Yabonaga ko babyumvikanyeho. Nzigiye ajya ibwami atyo. Nta rukundo rero yarataga ko akunda Nyirimigabo, ahubwo yabyishyizemo ashaka kunezeza Rwabugiri, kuko yari azi ko yababajwe na Nyirimigabo cyane, kandi amenya ko Rwabugiri yifuza kumenya uko yaba yarishwe n'Abanyabungo azize ko abo batabaranye bamuhanye bagahunga bakamusigira ababisha ku kagambane. Ibyo Nzigiye yabigiriye gushaka uburyo bwatuma yikiza abanzi be bari batonnye ku mwami nka we, noneho agasigara ibwami ari we mutoni wenyine. Iteka nicyo cyamuteraga gucamakazwa, akarega abagore ba Rwabugiri n'abagaragu. Mbese rwose nta muntu wo kwa Rwabugiri wakundaga Nzigiye by'ukuri, atari ukumushuka ngo yiramukire. Uwapfaga kumvikana nawe ni uwabaga adatonnye kuri Rwabugiri, kuko bene abo bamuturaga bakamuyoboka kugira ngo abashyire imbere aho kubarega. Gacinya yahaye Nzigiye inka 15 zo kumuhoza amarira y'umugeni yari yamuhaye, ariko byarimo no kumuhongera, si urukundo rundi. Abantu bari barananiye Nzigiye ni Mugugu na Bisangwa, abo bari bakomeye kuri Rwabugiri cyane ku buryo Nzigiye atabonaga aho yacisha ngo abe yagira.